Good morning. Hi guys. Mu gitondo nasuye mu rugo Kayonza irukara ku kimodoka. Yeah. Ubu rero ndashaka gukorera prank my mom. Ndamugira ngo kida. Ndashaka kumubwira yuko mfite ikintu nshaka kumubwira nyine ihangane ashobora kubabara ariko nyine nakundi kundi byagenda. Ngiye kumubwira ko ntwite inda y'amezi atatu ndeye kurari ubyitwaremo kandi ko atari kunyumva uri kunyumva kandi kumureba bimubwire kandi kumureba bimubwire mama ari hanze sinzi icyo tunari gukorayo ya ubu rero byancanze ahandi butereke kamera kugira ngo aze kuza mureba reka nze mpashake natri guys rero ndabona kamera igaragara neza ya ndabona kamera igaragara neza muraza kubibona neza ko nari bwitware kature ko nari bwitware urabona urankubite cyangwa akambwira ati ubundi ndakwirukanye ntukiri umwana wanjye Let's see, come on, my girl. Ma, no give it. Are you quality? Yes, Ciao. Who saw that?
udukojeje isoni mu baturanyi, udukojeje isoni mu muryango, udukojeje isoni tuzajya tunyura ariko abantu bazabyumva bazi n'ukuntu twabahaye uburere, bazi n'ukuntu twabigishaga, bazi n'ukuntu ari urugo rwa Gikristo. Ubu koko nzabigira nte koko? Ubu ndabigira nte, ndabigira nte, ndamuturuka Yesu kugira ngo mbimubwire koko? Ugende ubimwibwirire, ugende ubimwibwirire, nta hantu nabica nawe nk'uko ubimbwiye, ugende ubimubwire. Ariko ntabwo bitoroshye koko. Ariko rero ngiye nkubwire nubwo bimeze bityo, nubwo duhuye n'ibibazo bikomeye, nubwo mbona isi nk'aho itwituye hejuru, ariko icyo gusabye uramenye, uramenye utazakuramo inda. Abana b'ubu ndabizi mugira gutya mu gacenge mugakuramo inda. Uwo mwana, uwo mwana ni umugisha nubwo abonetse mu buryo butameze neza, ariko uwo mwana ni umugisha. Ntabwo nayikuramo n'izi gahunda zabo. Niba byashatse kuba urwara dutegurire n'Imana itegurire ibyayo usuguragira mbigenze ko nyine ari ibyabaye nuko nta kundi nabigenza. Reka nkubwire mwana wanjye, ibyabaye byabaye, ntacyo nahindura. Niba nakora iki, ntacyo nahindura. Ariko ikintu nkomeyeho urwo rubuto Imana ishyize mu nda rwo n'inzirakarengane ni urunyamugisha ruvuye mu mugambi w'Imana. Nubwo bimeze gutyo, uramenye, uramenye mwana wanjye utazakuramo iyo. Ukwibwira so, hanyuma ubwo ni uko nyine ihungabana tuzarekira, twongere dusubire mu buzima busanzwe. Ariko rero ntabwo nagutererana mwana wanjye. Thank you, my mom. Thank you. Ntabwo nagutererana nubwo bimeze gutyo. Ntagushukaga. Ntagushukaga ni flag. Nabibona telefone. Yeee! Kanzana wewe! Ntagushukaga? Ntagushukaga ngo ndebe ukuntu byitwara. Guys, mama wanjye murumva rero ko ari umuntu mwiza. Ntabwo ugeze ambwira nabi. Oh my god, thank you so much. Kubyira umubyeyi mama nako bisa. Ma, nibikubwira mu mishu meze ute? Nababaye. Nababaye. Ariko nyuma yo kubabara, nta kindi cyakorwa. Ahubwo icyakorwa ni ukuri buryo twari. Ese ubwo wumvaga umwuzukuru utamukunda? Umwuzukuru ndamukunze. Niyo mpamvu nakubwiye ngo icyo dukomeyeho ni uwo mwana. Icyo dukomeyeho ni urwo rubuto Imana ishyize mu nda. Naho kubabara k'umubyeyi kurababara, ariko nta kindi wakora. Wabwira iki se ababyeyi mu mwana atwita mu buryo nyine nawe bubayeho? Ugasanga ababyeyi baramutereranye, baramujugunye, bamuciye mu muryango, kandi umwana ari umugisha. Inama rero, inama nabwira ababyeyi ni ukudatererana abana babo. Ni ukudatererana abana babo. Umwana niba ahuye n'ikibazo, nta kundi byagenda. Ni ukubabwira ababyeyi ntibatererane abana babo, bakabafasha muri icyo kibazo bahuye nacyo, bakabafasha kurera uwo mwana uri mu nda, kuko umwana arerwa ahereye isama rigikorwa, nibwo umwana atangira kwitabwaho. Ubwo rero njye ababyeyi nababwira gufasha uwo mwana kugira ngo bamufashe mu ihungabana, rega nawe ntabwo bameze neza. Rero ababyeyi dukwiye gufasha abana bahuye n'icyo kibazo, tukabafasha iryo hungabana, tukabafasha ibyo bibazo bahuye nabyo, ariko kandi twita cyane kuri uwo mwana uri mu nda, kugira ngo tumurere azavuke neza, azabe umwana muzima, kuko umwana iyo ahuye n'ikibazo ari mu nda bimugiraho ingaruka na nyuma yo kujya no kuvuka. Thank you, my mom. You are the best mother in the world. I love you, my daughter. I love you too.